Igitondo cyiza nanone maramutse umuherereye hose umunsi wa gatanu dusoza icyumweru. Imana ibahe umugisha ko mukunda ijambo ry'Imana. Kadushima Imana hanyuma dusangire ijambo ry'uyu munsi. Mwami mwiza, turagushimye cyane, turakunezerewe ko wabanye natwe muri iki gitondo cy'umugisha uduhaye. Tugushimiye ko uduhaye ubundi buryo bwo gusoma ijambo ryawe kugira ngo ritubere impamba uyu munsi. Ino rero Mwuka Wera aganze imitima yacu n'ubwenge bwacu kugira ngo ijambo tugiye gusoma ryinjire mu mitima yacu n'ubwenge bwacu, tubashe gukora ibituma izina ryawe rihabwa icyubahiro. Genda natwe kandi dushoboze muri byose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Uyu munsi turasoma amagambo magufi cyane ari mu rwandiko rwanditswe na Yakobo, ibice byaho bine, duhera ku murongo waho wa mbere. Yakobo ibice byaho bine tuhera ku murongo waho wa mbere, aravuga ngo: mbese muri mwe intambara ziva he, n'intonganya ziva he? Ntibiva mu byo mwishimira bibi, birwanira mu ngingo zanyu? Murarica ariko ntacyo mubona, murica kandi mugira ishyari ariko ntimushobora kunguka, muratabara mukarwana nyamara ntimuhabwa kuko mudasaba. Murasaba ntimuhabwe kuko musaba na mushaka kubyahisha irari ryanyu ribi. Yemwe basambanyi namwe basambanyikazi, ntimuzi yuko ubucuti bw'iby'isi butera kwangwa n'Imana? Mukuru w'umuntu wese ushaka kuba inshuti y'iby'isi aba yihinduye umwanzi w'Imana. Iri ni ijambo rifuza ko tuganira uyu munsi, ijambo rigufi ariko ijambo ryanjemo muri iki gitondo. Nibaza cyane cyane bitewe n'ibyo maze iminsi mbona, byo maze iminsi nyuramo, aho usanga abantu muri rusange ubuzima babayeho ari ubuzima bw'ikinyoma, ari ubuzima burangwa n'irari ribi, n'irari ry'iby'isi no gukora ibituma mu by'ukuri abo bantu bagawa buri gihe. Ugasanga ibintu umuntu buri munsi akora ni ibituma agawa, mu buhemu, mu kwiba, mu gucuza abandi ibyo bafite, mu manyanga menshi no mu bw'escro, ibyo ijambo ry'Igifaransa bakoresha escroquerie. Usanga abantu benshi babayeho mu buzima bw'ikinyoma, kandi ibyo ngibyo biri mu bituma abantu nanone benshi badashaka kuza kuri Kristo, kubera ko imbuto zacu, ibyo tuvuga, ibyo dukora bihabanye cyane n'ubutumwa bwiza twumvise bwa Kristo. Kristo yaduha ubutumwa busobanutse, bufututse, bufite umurongo, ubutumwa bwo kwera imbuto zikwiye abihana. Atuhamagara kuvuga ngo ubwo ari uwera, natwe araduhamagara kuba abera. Ariko ubuzima bwacu bwa buri munsi ntabwo ari ubuzima bumodoringa cyangwa se bwisanisha n'ubuzima bwa Gikristo. Niyo mpamvu umuntu akurikiraho ati ntacyo bimaze kuba nakora iki ngiki, kuba n'abandi benshi barabikora, n'abandi benshi barabikora. Ariko njye nkubwire ngo ntabwo dushobora kuvuga ubutumwa bwiza, ntabwo dushobora kuvuga ubutumwa bwiza imitima yacu icyuzuye irari ribi. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka ko dushobora kuvuga ubutumwa bwiza imitima yacu icyuzuye irari ribi, akanwa kacu kakivuga iby'irari ribi, akanwa kacu kabeshya, kesukuruka, kavuga amagambo apfuye ateye isoni aturuka mu mitima yacu n'ubwenge bwacu, ibyo dukora bya buri munsi. Ntabwo ari bituma abantu barushaho gukunda Kristo, ahubwo ni bituma barushaho kumujya kure. Tukibaza ngo mbese niye mpamvu bigaragara ko ubutumwa bwiza bugenda busa nk'aho bucika intege mu mibiri yacu, nuko tutabuvuga, nuko tuvuga nabi, nuko tuvuga ibyo dukora bigatandukana n'ibyo tuba twavuze. Niyo mpamvu banditse urwandiko ariwe Petero, ariwe Yakobo, yavuze ngo mbese muri mu intambara ziva n'intonganya n'ibindi bya byose biva mu byo twibwira bibi bya buri munsi. Kuturararikira nk'abandi bose batizera, dukora ibyangwa n'Uwiteka nk'abandi bose batizera, ibyo byose bikagenda bidukamuramo ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana. Mwuka w'Imana akarusha kugenda abakure, maze impact y'ubutumwa bwiza ikabura rwose mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mama tubwira ngo rero ntabwo muzi ko ubucuti bw'iby'isi butera kwangwa n'Imana. Uko turushaho gukunda iby'isi, uko turushaho guhunikira tukajya mu byacu bya kamere, kamere kanesha mwuka w'Imana uba muri twebwe, niko turushaho kwikurura urwango n'Imana. Hari abantu bamwe bibeshya bavuga ngo Imana iradukunda cyane ku buryo rwose idakeneye kudiringa natwe. Ariko urajya wibutse ngo uko turushaho kwirunda umurambo gukunda iby'isi cyane,
no kuhemuka no gutekereza irari ry'ibibi buri gihe akaba ari byo bitwara mu mitima yacu, tuba turushaho kwikururira urwango rw'Imana. Ntimwishuke rero, ntimwibeshye, kuko uko wirundumurira mu gukunda iby'isi ni nako umutima w'Imana n'ubuntu bwawe bugenda rushaho kujya hirya yawe, hanyuma ugatangira kwiyobora no kuyoba inzira. Urabizi ko ejo nibyo twaganiraga mu gitondo tuvuga ngo hari ibintu bibiri bigaragaza ko umuntu atakiri mu rwuri, atakiyowe n'umushumba mwiza. Icya mbere ni uko yishakira inzira akayoba icyerekezo, akayoba direction. Ikindi iyo avuye mu cyerekezo abura protection. Natwe iyo utangiye kwifuza irari ry'iby'isi tukajya mu by'isi cyane tukabinduraho umutima, niko n'umutima w'Imana ugenda ujya kure yacu, maze tugasigara nyine turi intama zizimiye zidafite umwungeri. Hanyuma rwa rukundo rw'Imana yabwa busabana ugasa nkaho rugiye kure. Imam Petero yanditse ngo ntimuzi yuko abakunda iby'isi bakabishayishirizamo bikabayobya umutima barushaho kwikururira urwango rw'Imana. Ndagusaba rero kugira ngo muri iki gitondo we kukururira urwango rw'Imana, ushake icyatuma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro, kandi ushake icyatuma umutima w'Imana urushaho kuza ukwegera kubwo ukiranuka no gushaka gukora ibyiza uhabwe umugisha kandi witeho kugira neza gushoboze kurushaho gukunda Imana n'umutima wawe no kurushaho kugenda ukiranuka. Reka dusenge. Mwami mwiza, turagushimiye cyane kuri Imana yacu wadukunda. Tugushimiye ko buri munsi tubona imiburo yawe yuko wifuza kutugenda nk'abana bakundwa. Turagusabye rero kugira ngo udushoboze muri iyi weekend tugiye gutangira no muri iyi minsi iri imbere turushaho kugenda dutera intambwe nziza irushaho kwereka abantu ko turi mu nzira ituganisha mu nzira y'ubuntu n'urukundo bituruka kuri wowe. Uduhe kwanga iby'isi no kutabigenderamo no kutabihozaho umutima, uduhe kurarikira iby'isi bibi bituma twangirika tukononeka, ahubwo uduhe gutekereza ku biri hejuru mu ijuru bituzanira ubugingo. Ubaye natwe dushoboze kandi ugenda natwe muri uyu munsi wose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ugire umunsi mwiza rero, kandi nk'uko dusanzwe mubikora nubone video ikunejeje ugiye uyiha abandi nabo bayirebe. Bye bye.